igihe yari kibi umuntu ufite ubwenge kintu azayitondera ni ukuvuga kuko igihe kibi yo gitambutse abantu benshi bibaza kuzo bavuze me uzahura n'umuntu wavuze ko ibintu ari ukeneyeho service ngwino mwami mwisa ngwino ugendane natwe ngwino mumiti tumweze cyubahiro Yesu w'i Nazareti Yesu amaze kugera ku isi yatangiye umurimo we yatangiye ministeri ye ariko ntabwo yari kwikorana n'abantu batazi ntabwo yari gukorana n'abaswa usibye ko aribo yahamagaye yahamagaye abaswa kandi habe n'umuzatangaje abantu ngo abantu batangajwe ngo n'ubumenyi bafite ngo kandi bari bazwi intege nke n'ubuswa ariko ngo abagabo bamaze nko kugira ubwenge bamava ngo mureke gutangara cyane aba bantu bagendanye na mwarimu ngo babanye na Yesu kuko ntibo burubwenge nta muntu wagendanye na Yesu nta n'umuntu wakiriye umwami Yesu ngo yemere kwiga uzugaragaza ubupfu uziko habe no mu butumwa abantu benshi bavuga none bagasa n'ababimenye cyane bakavanga ibyo ngo ntacyo baza batinye ngo aramavanga ibintu ngo nibishaka bisambuke ngo nibishaka bisambuke twe turaduhendahenda Pawulo yaravuze ngo twe turatubahendahenda nubona ntari ko yumva neza nushaka kumugurira imbombo cyangwa ikindi nyine ari kurebe ko wamuhenda henda kugira ngo aze habaza burizo mu ikanisa hano mu materaniro n'izindi wosomera iwawe mu rugo cyangwa mu cumba wawe usenga iyo mu cumba wawe usenga uje kwisomera hano twosokana mukarwana mwese ari umugabo umwe wigeze kwisoma kera ariko yoneshereje mugenzi we none mugenzi we aravati yo zaba urusomye ko mbaye numva ari juwaje ubwira kubera ko inkazanje zakoneye nidusoho kurambona abantu bese bazaza gutonganira hano kubera kutamenya ubwenge bwo gushima yabafite icyapfa na mugenzi akaza gusoma zaburi hano ntabwo nzarimbuka sinzakibwa witeka Yesu yaritanze ubugingo cyanjye ntabwo nzarimbuka sinzakibwa witeka Yesu yaritanze ikindi cya kabiri umuswa asagaragarira mu kwishyira hejuru kandi ntacyo azi kwishyira hejuru yewe akishyira hejuru nta kintu azi akenshi iyo turi mu ndirimbo zo kuramya no guhimbaza hari igihe abantu bavuga ngo yababyari bikunze kumuvuga butumwa ntavuga tumwe mu bantu bakunze kubivuga cyangwa muvuga butumwa yabwiriza akava ati yaba indirimbo mwarimu zigabanyije ndetse yabe no kuzina muza muzina cyane yaba mwarimu gabanyije reka mbabwire icyo dutegerezwa kumenya gusa ni iki ni ukumenya icyo dukora icyo ari cyo ubundi iyo abantu babwiriza ubutumwa bwiza biza biza kugusha mu ntego gusa kugira ngo ikanisa ryose itorero ry'Imana baramye bahimbaza Imana Pawulo yabwiye Timoteyo aramubwira ngo icyo uzitondera mu itorero ry'Efeso ni ibintu bitatu by'ingenzi uzakora nk'umuyobozi icya mbere turashima Imana kuba hano uyu mugoroba mwiza Imana iduhaye wo kuramya no guhimbaza Imana ihabwa icyubahiro turashimira itorero ryaduhaye uyu mwanya wo kuba hano cyangwa se wo kuganira ijambo ry'Imana abayobozi muri hano turabashimiye kandi turabakunda turanabubaha mwagize neza Imana iheze umugisha abavuye hatandukanye abashitsi baturimo baje gutaramira hano tubahe ikaze kandi tubane ku gitaramo Imana ikomeze inezeze imitima yanyu ndashima kandi kubana na Revera kuva Rwamagana nzamwita mwarimu nawe uwo mwita Revera cyangwa pasiteri cyangwa bishop na Yesu ugakujya bamwise amazina atandukanye cyane bari zino ntumwa ubu butumwa bune Matayo na Yohana na Luka na Mariko buri muntu yari kumwita izina
bitewe n'uko babanye akavuga izina rye nzamwita mwarimu twishimiye kubana namwe biranejeje cyane reka dukoresha umwanya muto kugira ngo dukomeze tugende tuba mu gitaramo uko Imana igenda ibitanga haleluya umucuranze naze abi hano hafi kuko ganda soza gucya muririmba twakira umuvuga butumwa haleluya Imana yose mugisha muri Kristo Yesu dusome ibyanditswe byera mu rwandiko Pawulo yandikiye Abi Efeso cyangwa mu gitabo cy'aba Efeso hano Pawulo yandikiye Abi Efeso cyangwa cyambere n'umurongo wa 17 tuganira ijambo nababwiye ku cumwe ko tuzaganira muri kino gitaramo ijambo ryo kumenya kumenya wabonye nadufashe gusoma urwandiko rwa Efeso gice cya mbere mu rongo wa 17 n'urwandiko rwa mbere rwa Korinto gice cya 12 umurongo wa mbere umurongo wa 17 yaravuga ngo kugira ngo Imana y'Umwami wacu Yesu Kristo ariyo data wa twese w'icyubahiro ibahe umwuka w'ubwenge no gushurirwa kumenya muyimenya bitume muyimenya no gushurirwa bitume muyimenya kwamaso imitima yanyu abone uko ahweza mumenye ibyo mwiringirwa n'iyabahamagaye amen soma Abikorinto ba mbere gice cya 12 umurongo wa mbere Abikorinto ba mbere gice cya 12 umurongo wa mbere Bene data ibyerekeye impano z'umwuka sishaka ko mutabimenya. Amen. Amen. Hariho nibindi byanditswe byinshi ariko siko byose tubijamo dufite ba mwarimu cyangwa se bitewe n'umwanya. Ubundi zakunda kubitekereza cyane twigiye ku ikanisa rya mbere tugenda duhusha ibintu byinshi. Yaba ari umwigisha akigisha ntamara isomo ariko yigisha none abantu bakaba bafite kunyigisho ariko zituzuye kandi batinze bafite n'igihe kinini cyo kwiga ariko kanisa gitumwa bafataga igihe cyo kwigisha ni nayo mpamvu bagiraga ba mwarimu apana abantu biwaca benshi baza bakunda kubaho gusa babuze uko babagira ngo ni bamwarimu umuntu yaba mwarimu atari umwigisha ntibibaho ntibikunda ntabwo bikunda kandi akenshi nibigenda biba bigira intege nke nishi ni ukutigishwa sintekereza fenda ko bamwarimu babuze hari igihe bamwarimu babura baboneka abantu ntibashake kwiga cyangwa abantu bakagira inyota yo kwiga bakabura ababigisha ariko mwarimu tekereza ko muri bino bihe turimo dukeneye ba mwarimu cyane kugira ngo dukore ibintu neza ijambo tuvuze ni ijambo ryo kumenya Pawulo yasabye abi Efeso bari gukora mutima ze kandi Pawulo yatinze i Efeso abwiriza ubutumwa bwiza aza kugira impungenge ikomeye cyane ariko habe nabo bari bayifite bari bafite impungenge ngo ibyo bakoze ntabwo imitima yabemerera cyangwa se yabizeza ko ngo bashobora kuva mu bintu bagiyemo aravuga ngo iminsi yo kujijwa Imana yari irengagije ariko uyu munsi irabategeka umuntu wese muri mwe kwihana no kumva no kwizera Yesu mureke gutekereza bijya byose mwakoze nabi aho mwumvira ijambo ry'Imana mufata umwanzuro mukora ibintu bizima maze kumenya uwo ndi we mwami Imana yaje
nahisemo pita kongukorera abakumanywa nishoro mutambara data muvura ndetse no mumwijima maze kumenya uwondi we mwami mana yanjye nahisemo pita kongukorera abakumanywa nishoro mutambara data muvura ndetse no mumwijima babazi imbabazi zawe n'urukundo rwawe niyo watumye umenya uwo ndi we ndagukene nuko gwishirwa bitume mumenya imana yabwiye abikorinto arababwira ngo nari niringiye ko mushobora kuba muri abarimu bitewe n'igihe mwatangiriye kwiga ariko mwakomeje kuba abantu cyo kintu cyaramabaje cyane arababwira ngo nicyo gituma ngo kuzerekeye ku mpano z'umwuka ngo sinshaka ko mutabimenya noneho nishaka ari bitegeko iby'impano z'umwuka uko zikora mu itorero bibe nk'itegeko mubimenye nta kindi kintu kivunye kinaruhije cyane ni ugukora ibintu utazi mureka twige kuba mu ikanisa twige ukuntu abantu baza binjira mu ikanisa n'ukuntu baza bicara n'ukuntu abantu bashobora kuvuga bahagaze imbere y'abandi n'ukuntu abantu bashobora kubana k'abantu bakijijwe tuzige Pawulo yabwiye Timoteyo aramubwira ngo kwitoza ku mubiri ngo bigire umumaro ariko muri bike ngo kwitoza kubaha imana nabyo bikagira umumaro muri iki gihe cya none no mu gihe kizaza ibintu zose birashoboka kubera ukuntu nkunda indirimbo nigeze mbaza umuririmbyi umwe ukomeye cyane w'umuhanga ndavuga ati ese ukuntu naje ni ukwiga kuririmba byokunda arambwira gusa ngo wemeye kwiga birashoboka byokunda mureke twemere twige kugira ngo tugire ubumenyi bwo kugira icyo twabasha gukora imbere y'imana ndagukeneye ndagukeneye ngwino mwami ugaze mu mitima yacu tumuzamure icyubahiro yesu watsinze haleluya ahimbazwe yesu ibyo byose ahabwe icyubahiro yesu mana iduhishurire iduheze kumenya kandi ibyo utazi ntukavuge ko bitabaho birahaba gusa nuko utabizi ikindi cyitonderwa muzitondera cyane ikindi cyose gikozwe hano mu nzu y'imana usibye byenda ba mwarimu abandi bikaza bitugora cyane kubitekerezaho mu buryo bwihuse tuzatubanza tugerageze tumenye ko ibikozwe babikoze babizi babikoze ari imana ibibategetse kubikora bibiliya ivuga ngo ubuhanuzi bwo buzabugeragezwa apana gupinga bijya benshi bazavuga ngo ibongo tuzabemera ubuhanuzi ngo bazabupinga kaburi igifu upinga ubuhanuzi utari igifu ntibuzabupinga buzabugeragezwa noneho iyo bamaze kugeragezwa niba uzi umenya ko ibintu ari byo cyangwa atari byo biza biterwa n'iki no kumenya kandi abantu bakora ibintu bazi baza babikora byoroheje cyane ntabwo bibavuna habe no mu gihe habaye intambara runaka baza bakorera mu mavuta nari nubuse mwenda atasize icyo yaravuze hano mu kanya mu iyerekwa yagize mu bintu bine by'ingenzi bigize amavuta reka mbabwire kimwe ni uguhagarara mu muhamagaro gusa kuko umuntu udahagaze mu muhamagaro habe nubwo yo tekinika agakora ibintu byose nta mavuta yobona muri ibyo bintu
ngwino mwami mwisa ngwino gendane natwe ngwino mumiti tumweze cyubaro Yesu w'i Nazareti Yesu amaze kugera ku isi yatangiye umurimo we yatangiye ministeri ye ariko ntabwo yari kwikorana n'abantu batazi ntabwo yari gukorana n'abaswa usibye ko aribo yahamagaye yahamagaye abaswa kandi habe n'umuzatangaje abantu ngo abantu batangajwe ngo n'ubumenyi bafite ngo kandi bari bazwi intege nke n'ubuswa ariko ngo abagabo bamaze ko kugira ubwenge bamava ngo mureke gutangara cyane aba bantu bagendanye na mwarimu ngo babanye na Yesu kuko ndi bubura ubwenge nta muntu wagendanye na Yesu nta n'umuntu wakiriye umwami Yesu ngo yemere kwiga uzu garagaza ubupfu tibikunda igipfu kigaragara mu bintu ko bitatu byibanze icambere n'ukuvuka uziko habe no mu butumwa abantu benshi bavuga none bagasa n'ababimenye cyane bakavanga ngo ngo ntacho baza batinye ngo aramavuga ngo ibintu ngo nibishaka bisambuke ngo nibishaka bisambuke twe tuzaduhenda henda pakore yaravuze ngo twe tuzatubahenda henda nubona ntari ko yumva neza nushaka kumugurira imbombo cyangwa ikindi nyine ari kurebe ko wamuhenda henda kugira ngo aze twe si ukuvuga ngo nibishaka bisambuke oya kufuka nika sembe fuka tutaramye hano ariko ntabwo bindambira Pawulo yabwiye abiko abi Filipi aravuga ngo ntabwo bindambira kubabwira ibyo nigeze kubabwira ngo kuko ngo hari ngo hari uwo byosubira gufasha igihe yari kibi umuntu ufite ubwenge kintu azayitondera n'ukuvuga kuko igihe kibi yo gitambutse abantu benshi bibaza kuzo bavuze ne uzahura n'umuntu wavuze ko ibintu ari ukeneyeho service Eh nubwo abantu bakunze kuvuga ibintu byinshi icyakabiri kigaragaza umuntu w'umuswa utagira ubwenge bw'Imana ni ukutamenya gushima nigeze kandi bibabwira gushima kugizwe n'ibintu bibiri gushima kugizwe no kuvuga ubwenge no gutanga ituro udakoze ibyo bibiri ushima nta bwenge ubufite icyambere yitondera kuvuga mu byavuga icyakabiri azi gushima Imana iyo adashima narivuze umuswa agaragarira iyo avuze cyangwa iyo agaragaza mu kutamenya gushima kuko gushima kugizwe n'ibintu bibiri iyo duhaguruka hano tukavuga ngo gushima Imana ni ukuvuga ubwenge hari Zaburi Dawudi yahimbye hano cyangwa se indirimbo yaririmbye zitari zo mbateraniro zose nubwo muza mukunda kuzibona hano mwa musoma igitabo ariko ndavuga baza basoma haba Zaburi zo mu ikanisa hano mu materaniro n'izindi wosomera iwawe mu rugo cyangwa mu cyumba wawe usenga iyo mu cyumba wawe usenga uje kuyisomera hano twosoka hano mukarwana mwese ari umugabo umwe wigeze kuyisoma kera ariko yoneshereje mugenzi we none mugenzi we aravuga ati yo Zaburi usomye ko mbaye numva ari joye ubwira kubera ko ikazanje zakone ni dusoho kurambona abantu bese bazaza gutonganira hano kubera kutamenya ubwenge bwo gushima yabafite icyafa na mugenzi we akaza gusoma Zaburi hano abwo nzarimbuka sinzakibwa witeka Yesu yari tanze cyimbo cyanjye ntabwo nsarimbuka sinzacibwa witeka Yesu yari tanze cyimbo cyanjye haleluya haleluya ayimba kwenye sinyeso ikindi cya kabiri umuswa asagaragarira mu kwishyira hejuru kandi ntacyaze kwishyira hejuru yewe akishyira hejuru ntakintaze kandi habe no mu bikorwa bakora bagaragaza habe no mu gihe barwana intambara Pawulo yabwiye Timoteyo ngo narwanye intambara nziza nari nzi zo kwizera iyo barwana intambara basazirwana nabi azarwanya inshuti ye
magara yayitiranyije akayita umwanzi kandi ari shutiye magara Yesu yari tanze mucimbo cyanjye Yesu yari tanze mucimbo cyanjye tumaze cyubahiro Yesu wasize satana Alalu Alalu ibyerekeye kumpano simana sinshaka ko mutabimenye hari umuyobozi gahunda hari ijambo yavuze shaka kugira ngo nongereho akaje turi mu ndirimo zo kuramya no guhimbaza hari igihe abantu bavuga ngo yababyari bikoza kumuvuga butumwa ntavuga tumwe mu bantu bakoza kwivuga eh cyangwa muvuga butumwa yabwiriza akava ati yaba indirimbo mwari muzigabanyije ndetse yabe no kuzina muza muzina cyane yaba mwari mugabanyije reka mbabwire icyo dutegerezwa kumenya gusa niki ni ukumenya icyo dukora icyaricyo ubundi y'abantu babwiriza ubutumwa bwiza bizabiza kugusha mu ntego gusa kugira ngo ikanisa ryose itorero ry'Imana baramye bahimbaza Imana Pawulo yabwiye Timoteyo aramubwira ngo icyo uzitondera mu itorero ry'Efeso ni ibintu bitatu by'ingenzi uzakora nk'umuyobozi icyambere uzabe mwarimu wigisha kuramya no guhimbaza icyakabiri ngo ntugafe kurambika abantu ibiganza baheze inshingano ntugafe kubikora gusa ngo kurabona ngo nutabikora ngo bazo ubundi hari bizoreka siyara mushinga nizo washaka ukareka bashaka bakivumbura bakagenda icya gatatu ngo uzabe maso kubigisha b'ibinyoma ngo ntukemere kw'inyigisho zidahuye n'ukuri kw'ijambo ry'Imana zigishwa mu itorero uyoboye Imana ibaheze umwuka w'ubwenge no guhishurirwa bitume mumenya Imana nimakira ijambo ry'Imana